kanjye ni mwikazi wetu wa numa tukunda hano kuri Safi Cinema, mwibutse no gukora subscribe ni mutarayikora, ndetse nawe tugiye kubana uri ubwa mbere mu wayikazi. Jendeya Safi Obi, reaction na comment byanyu ni ingenzi. Ikaze rero, iteka ko k'urukundo rw'ukuri ruratsinda kandi ntabwo rujya rwihishira. Reka twimvire ko byagendekeye umuganga wari warakunze umugore w'umusirikare, kuko bari bazi ko umusirikare yaguye ku rugamba. Gusa nyuma umuganga byamuviriyemo no gushaka kwitwika kuko umugabo we yari agarutse. Nk'abatingiye rero, dutangiranye n'umubyeyi uri gusohoka iwe mu nzu. Nuko ageze ku muryango asanga ahagaze umugabo w'umusirikare. Nuko umugabo ati, umeze gute mukunzi? Ubwo umugore yabaye nk'uwikanze. Araje ati, mana yanjye Iva, ubwo yahise ajugunya ibyo yari afite hasi. Arangije asa nk'ufashwe n'ihungabana. Ubwo yaramwitegereje cyane, arangije atangira kwibuka uko byagenze kugira ngo agende. Uburyo yagiye ari kumwangira ati, winsiga ndakwinginze. Ubwo byarangiye umugabo agiye ku rugamba, umubyeyi nawe atangira kwibaza ati, imyaka itandatu ishize yose koko yaranaye aragarutse? Ubwo disi umubyeyi yakomeje guhungabana, abura icyo akora n'icyo areka. Arangije atamukurura amubwira ati, vuye hano tuganire. Njye nari nzi ko wapfuye. Iki gihe cyose wari uri he? Ntabwo wabonaga ko wansigiye n'umwana. Ubu se wumvaga mbayeho gute n'umwana wawe? Nuko umugabo ati, mbabarira ndabigusobanurira byose. Ubwo umugabo yagiye umugore basi ngo amuhobere amusobanurire uko ibintu bimeze. Umugore nawe agasubira inyuma kugira ngo amwitaze atamukoraho. Ubwo umugabo nawe byaramutunga, arangije ati, hari ikihe kibazo? Ubwo hahise haza ka kana kabo ati, mama ninde wari ukomanze? Ubwo umugabo yarahindukiye disobanura n'agakobwa ke. Akana ko ati, papa. Ubwo barahoberanye na papa wabo ati, umeze gute mukobwa wanjye, nari ngukumbuye? Akana ko ati, papa nari mbizi ko n'ubundi uzagaruka igihe kimwe. Ni ukuri ndagukunda papa, narakubuze waragiye uransiga. Gusa ubu ndishimye papa, ni ukuri ndishimye. Ubwo umugabo nawe yishimiye kongera kubona umwana we. Ati, ndi kubona warakuze mukobwa wanjye, gusa mama wawe ndi kubona ntazi ibyo ari kwigira. Ubwo umugabo yakomeje kubitekereza, arangije amubwira ati, basi ndakwinginze akiri indabo nari nkuzaniye. Ubwo umugore yakiriye indabo bamuhaye, nuko umugabo ahita areba ku kiganza abona yambaye indi mpeta. Nuko umugabo ahita amubwira ati, kuva ryari se warahinduye impeta y'ubukwe bwacu? Ubwo umugabo nawe nk'umuntu mukuru yahise abyibwira, arangije ahita afata utwe ngo yigendere. Nuko akana ati, papa. Ubwo akana ko kakomeje kumukurura ngo atagira ahantu ajya. Umugore nawe amuzi inyuma ari kuvuga ati, kubera iki imyaka itandatu yose wansize, wari uri he? Wumvaga ko meze gute n'umwana wawe? Reba ukuntu angana kandi waramusize afite imyaka ine. Umugabo ati, ya ndabizi, gusa ntago. Nuko umugore ahita amuca mu ijambo ati, basi ndakwinginze ngwino wicare tuganire. Umugabo ati, uri kumva twaganira iki nyuma y'ibyo byose mbonye? Ubwo yafashe igikapu cye ngo yongere yigendere. Akana ati, papa ndakwinginze wigenda. Mama waretse gutuma papa agenda? Umwana ati, papa ni ukuri wigenda tugumane. Umugore nawe ati, Eva ndakwinginze wigenda reka tuganire. Ubwo hanze yahise haturuka undi mugabo nawe ari kuvuga ati, hani umeze gute ku isabukuru yawe? Nakuzaniye indabo zimwe ukunda. Ubwo umugabo akigera ku muryango, arangije ahita abona wa musirikare ati, uyu se ninde kandi? Nuko papa w'akana ati, niba ntibeshye se ahubwo si wowe wakoraga muri ya farumasi? Nuko wa muganga wakoraga muri farumasi ati, ya ni njyewe rwose, gusa ubu ngubu nasezeranye na Angela hashize imyaka itatu, ntabwo nyikora muri ya farumasi. Nuko Angela ati, ndakwinginze basi wivuga nabi kuko uyu nguyu niwe mugabo wanjye. Nuko wa muganga ati, umugabo wawe? Umugabo wawe ni njyewe, ntabyo uzi? Ni njye mugabo wawe, ahubwo ikindi narinje ngo dusangire kuko uyu munsi ni isabukuru yawe, sibyo? Ubwo papa w'umwana se avuga ati, okay ni byiza rero naba ngiye. Ubwo akana kahise gatera hejuru ati, papa ndakwinginze widusiga. Nuko wa muganga ati, sawa rero wakoze kuza nawe wagutumiye. Ubwo wa musirikare ngo niva yahise agaruka inyuma, arangije ati, umva nkubwire wa mugabo, wibuka ko ahangaha ari iwanjye, inzu ni iyanjye. Ubwo Angela yahise avuga ati, ndakwinginze Iva please basi wigenda. Ubwo wa mudogiteri yahise avuga ati, uvuze uhisemo uyu nguyu? Ubwo Angela yahise atera hejuru ati, none uragira ngo nkore iki? Niwe mugabo wanjye, ni papa w'umwana mfite. Nuko wa muganga ati, aka kanya rero mpise mpinduka umuntu mubi, siko bimeze? Mpindutse umuntu mubi. Ubwo umujinya yahise umwica, arangije ati, sawa mwakoze cyane, wakoze kunyangiriza umunsi. Ubwo ka kana ka Eva kitwa Eva kahise kabwira mama ati, mama. Mama we ati, ndakwinginze Eva jya mu cyumba cyawe. Akana ati, nshaka kugumana na papa wanjye. Ubwo papa yahise aca bugufarira ati, Eva mukobwa wanjye, ndi kubona bitameze neza, ngiye kugenda, nzagaruka kugusura sibyo? Nzaza tuganire sibyo? Akana ati, oya ntabwo mbishaka mama, ntutume papa agenda, uri kwangiza ibintu byose. Mama we ati, nakubwiye kujya mu cyumba cyawe. Umwana ati, ndakwanga cyane mama.
ubwo angira byaramurenze atangira kwirukansa ibitekerezo yabuze icyo akora n'icyo areka yabuze n'amahitamo aje atangira kugenda ahamagara umugabo we wa mbere witwa Iva akongera kibona umwana aho ari kuza muri bati papa rihe akabura n'icyo ahitamo ari umugabo we Iva cyangwa se wa mudogiteri biramucanga neza ibitekerezo biriruka ubwo yabuze icyo akora arangije agenda yicara munsi y'igiti atangira gusenga Imana ati manda kwinginze nyobora muri iyi nzira nukuri mu kimenyetso basi mbone ko turi kumwe ndagusabye Imana mu kimenyetso ubwo muri ako kanya kiri gusaba Imana ibyo bimenyetso wa mugabo we ngo ni Iva yasaze amwicara iruhande arangije ati Angela nukuri sinigeze nyibusha ko byibuze uzaguma n'ubundi mu rugo nubwo naje ndi kwikandagira nziko n'ubundi ntari buhagusange gusa ku bw'amahirwe nabonyije mbona ari nka marayika yongeye ikamurikira nuko umugore ati ntabwo nari bubikore ngo mpave kuko iteka numvaga ko byibuze niba utarapfuye uzagaruka nongera nkakubona umugabo ati rero ibyambayeho ni birebire niyo mpamvu wabonye ntinda nkamarira ya myaka yose gusa ntabwo byari binyoroheye nanjye gusa nabonye wowe bitarakugoye kongera kwiyakirwa atangira ubuzima bushya ubwo umugore wese agira umujinya ahita ahaguruka arangije ati uvuze ngo ukiva umunsi ugenda narababaye kandi byananiye kubyakira gusa kuko wagendaga umbwira ko uzagaruka vuba narabyakiriye urangije uragenda umara imyaka ingana gutya yose ubusobanuro nari kurera gute umwana wansigiye kandi tutaranavuganaga byibuze buri segonda buri munota natekerezaga ko umeze byibuze nari umukobwa wawe nkumva ndatuje gusa nyuma ubuzima bwaje kungura waransize uragenda unsigana n'umwana twenyine nta bundi bufasha mfite ubwo siyaza kuba ari wowe wari kubigenza gute aho utajya gushaka undi ni hehe mbwiza ukuri ubwo umugore agize umujinya disi atangira kubitagura umugabo amubaza ati wabonaga umukobwa wacu umusigiye nde nta wundi muryango yari afite utari njyewe urabizi ko wadutaye tugasigara turi twenyine ubwo yakomeje kumubwira ibintu byose yimara agahinda umugabo na emosiyo ziramufata ubona ko atangiye kurira disi koko haciye urukundo ntabwo hajya haca urwango ubwo umugore yaramubwiye arinigura bose bararira umugore arangije ati nubwo yabonaga yimeze kuriya nta munsi wiraga ntagutekereje iteka ahora guri mu bitekerezo byanjye gusa nari mfite icyizere ko rimwe uzagaruka ngongera nkakubona Iva byibuze uracyankunda ku mugabo nawe byaramurenze atangira no kujura disi arangije ikiniga kiramufata buri cyo kurangije atangira gusoma umugore we ubwo ibyishimo byarabarenze bose kwiyakira birongera birabananira gusa byibuze imitima isubira mu gitereko kuko umwe yongeye akabona undi ubwo byarangiye bagiye kurarana batangira kwibutsa ibihe byabo bya kera bari muri honeymoon ubwo umugabo noneho yabonye yamubwira atangira kumutekerereza ibyamubayeho umugore ati ndabyumva rwose ntabwo byari bikoroheye gusa nanjye nubwo nari ndi hano ntabwo umutima wari uri hamwe nahoraga nkutekereza gusa iyo narebaga umukobwa wacu numvaga ko icyizere kigihe ariko nzongera nkakubona kuko ndibuka n'umunsi wa mbere ugenda ko wagiye ntabishaka gusa kuko yari ku mpamvu z'igihugu ntabwo nari bukubuze Iva ndacyagukunda nubwo wasanze byaragenze kuri wa nyine nkashaka uwundi nuko nagira ngo byibuze mbikorere umwana wanjye kuko iyo ntazi kubona ubundi bufasha ntabwo umwana wacu aba ageze hariya cyangwa se ngo abe yiga basi byibuze mbabarire kuko ndacyagukunda umugabo nawe ati basi Angela mbabarire ku byabaye byose naragenda ati ndariko byibuze mbabarire ubwo umugore wese yagukoranyije amubwira ati Iva mbabajwe n'uriya mudogiteri ngo ni James nuko Iva ati none se bitari ibanga uramukunda umugore ati Iva yaba njyewe cyangwa umukobwa wawe nta kintu na kimwe twigeze dukenera ngo tukibure James ni umugabo mwiza kandi ufite urukundo gusa ntabwo yakundutira gusubira nabikoze kugira ngo maranire ubuzima bwiza bw'umukobwa wacu nuko Iva arangije ati oho ngaho nyine nimba ruko bimeze ubwo ntabwo nzagumana nawe nimba mukundana ntabwo nzakora ikosa ryo kubatandukanya kuko n'ubundi amakosa yose ni ayanjye ngo umugore wese ashidukanyije ati oya Iva oya ni ukuri ntushobora kongera kumfatira ibyemezo uko wiboneye Iva ubaka kandi n'ikigomba gukora icyo nshaka kandi nkeneye kuko dukeneye guha umwana wacu ubuzima bwiza nk'ababyeyi nawe akaba mu muryango wuzuye nuko Iva arangije ati ibyo ndabyumva kuko n'ubundi ndi hano ikindi kandi ntabwo nzongera gusiga umukobwa wanjye ukundi ariko ntabwo bivuze ko nagutandukanya n'uwo nsanze mwarasezeranye ubwo bakiri muri ibyo bakiri kuganira hari umuntu wese ukomanga ku rugi ubwo bakanzemo barangije baza kureba uwakomangaga basanga wa mudogiteri ngo ni James ari kumwe na ka kana nyine bari muri saro bari gukina ubwo Angela yasaze aramubwira ati ugarutse gukora icyano James ubwo yahise akurura akana kagashyira inyuma ye kuko yarasanze James nawe afite burike mu ntoki ubwo James wari ufite agahinda kuko yarabonye ko umugore yakunze yari asubiranye n'umugabo we wa mbere yahise atangira kwimena we sansi basi ngo byibuze yitwike kugira ngo urukundo rushire yari afitiye uno mukobwa ubwo yinyanyagije we sansi byibuze ngo yitwike kuko yumvaga ko atabyihanganira kubaho abona ko umuntu yakunze ari kumwe n'undi nuko Dr. James ati ndi kubibona n'undi ko ari we wahisemo rero ibyiza ni uko ngewe nakipfira nkakuvira mu buzima
siko bimeze kuko akana ngo ni Eva kahise kabaza mama wakati mama wasezeranye na James nibyo nuko mama wati oya tuza Eva turaza kubiganiraho nyuma sibyo akana ati sawa ngo James nawe wari warenzwe n'urukundo arangije ati Angela reka ibi byose n'ubundi mbyikemure kuko ninjye wabitangije n'ubundi nagiye kugukunda nzi ko ufite umugabo n'umwana gusa kuko yari yaragusize nyine numvaga ko bitazagenda gutya gusa reka mbyikemurire n'ubundi nipfire kuko nta bundi buzima nsigaje nta n'ibindi byishimo neganye ugwanje nayo rero uzi uko abigenza arangije tubwira James ndakwingize byibuze banza uruhuka kuko dorurananiwe uvuye mu kazi tuze kubiganiraho mu gitondo sibyo ikindi kandi nyine James mereza icyo brick sibyo mereza iyo brick James ati no ntago nakiguhereza ahubwo reka mbyikemurire n'ubundi uri kunyumva reka mbikemure none ahangaha mana yanjye ngo umugabo washakaga kwimena we esansi ngo yitwike byibuze aruhuke ibibazo byo muri iyi si ati esansi ni iyanjye ninjye yizaniye niyo mpamvu rero nawe igiye kuma ibyishimo byanjye bya nyuma ubwo yiva papa w'umwana yabonye ko bashobora no kubatwikiraho inzu arangije ati baby wafata umwana ukamujyana hejuru kugira ngo bitaza kumugiraho ingaruka fata umwana umujyane ngiye kubiganiraho n'uyu mugabo ndebe ko namuturisha ubwo umugabo wari wigize nk'uwasinze kuko yari yababajwe n'urukundo arangije ati ubu aka kanya uri kumbonamo umurwayi mu mutwe rero ku buryo uwaza kuntorisha uri kumva ibintu uri kumbwira imbere y'umuryango wanjye kubera iki anje mbwira impamvu naragukunze urabizi gusa sinzi ko wankora ibintu nk'ibi ngibi rwose mbwira impamvu anje ubwo anje nawe yibutse ubuzima yabanyemo na James arangije bimukora ku mutima ashaka kumwegera ngo amuturishe Ivana wagira ubwoba mbwa ati anje ntubikore ngo umwegere anje ati ndabikora ntacyo ndaba kandi kuko muranye nawe imyaka myinshi rero ntabwo byananira kuba namuturisha kuko turaziranye neza ubwo akana ko kagize ubwoba bwe ati mama wikegere uriya mugabo ndakwinginze ubwo mama we yaramurebye arangije aramwegera ati James ndabizura umugabo mwiza kandi ugira igikundiro waramfashije ubwo nari mu bibazo wambaye hafi rero ibingibi ntabwo wabikora sibyo basi bikoreje ngiye wanyitayeho n'ubundi ndabizi umwana wanjye wamufashe nk'uwawe basi ndagusabye ibi wibikora sinajyaga nkunda kukubwira ngo uyu marayika yaturutse mu ijuru imana ikunyoherereje kugira ngo unyiteho ngiye n'umukobwa wanjye basi bikoreje urukundo wankunze wikorera ibi kuko igitekerezo wagize ntabwo ari cyiza ukuntu abagabo disi ari abana beza yatangiye guseka gusa nawe sibona yari urukundo yari amufitiye umugabo wahise amubwira ati uri kumva ibintu ntabikoranjira kuko ndabizi ko n'ubundi nagukunze ahari kandi nahoraga nibaza ati se byibuze wowe wigeze umwundaho na gato ubwo umugore disi yatangiye kugira ubwo arangije ati uri kuvuga ndetse umugabo ati ndi kuvuga Eva kuko ndabizi nimba waranatekerezaga ko yapfuye ubwo ni umuzimu we waguteraga muri relationship yanjye nawe iteka wahoraga umutekerezaho kandi narabibonaga n'ubwo wabimishaga turakira ibyo narinzanye ngo nje kwitwika akira bisigarana ubundi ugenda ubibike ugende ubishyire mu kabati kanjye ubundi ujye uhora ubyibuka kandi uzaba uribuka ko basi nanjye nagukunze gusa kubw'urukundo nagukunze kandi ntakifuza kuba nakwangiza urukundo rwawe rwa mbere basi byibuze ujye ubyibuka sibyo ikindi kandi bye byaba byiza ngiye aka kanya ubwo umugore se avuga ati ndakwinginze James wigende izi saha basi byibuze ugende mu gitondo sibyo reka tugumane byibuze ugende mu gitondo ntabwo ubona ko bwije ubwo Eva n'umwana nabo batangiye kubona disiko n'umugabo yakundaga mama wabo gusa nyine kubwo nta kundi babigenza baratuza ubwo uhanjira nawe wari watangiye gukunda James gusa ariko nyine utamurutira urukundo rwe rwa mbere yamusabye basi ko atagenda muri iri joro basi bakagumanaho akagenda bukeye ati James basi nsezeranya ko utari bugende muri iri joro urabugumye aha James ati yego ndagusezeranya kuko ndabikorera urukundo ngufitiye kandi uzite ku muryango wawe Ivana we ati ya nzabikora ubwo James yemeye ko arava aho ngaho mu gitondo Angela nawe asigarana n'umuryango we kandi bishimye Eva nawe ahita ahaguruka ati Angela basi reka nanjye ngusezeranye ntabwo nzongera kubasigaho n'umukobwa wanjye nzahorana namwe mugore mwiza n'umwana wanjye ubwo bose bemeye ko bagiye gusigarana maze Angela nawe yongera abonana n'urukundo rwe rwa mbere Eva nawe ahura na papa we Eva baba mu rukundo rwishimye kandi abamo umuryango wuzuye nibyo kuko rimwe na rimwe hari ibintu biducarenginga mu buzima ukumva ko bidashoboka kuba byakemuka gusa imana yawe kubaye hafi birakemuka ikongera ikagusubiza ibyishimo byawe bya mbere umwana yabayeho mu byishimo arongera asubirana na famiye ye bishimye
Papa Edis arangira asubirana n'umuryango we baba muho mu munezero we n'umukobwa we. Ibi nabyo bikwereka urukundo rw'ukuri kandi ruhamye ko mugeragezwa ariko byibuze mukongera mukasubira mu rukundo rwanyu rwa mbere. Angela yakunze Eva gusabiza kurangira agiye ku rugamba. Gusa nubwo yagiye ntago byamubujije gukomeza kumukunda. Cyane ko yari yaramusigiye n'igihango ariwe mukobwa wabo Eva. Gusa ubuzima mubi yabayemo yabashije kubwihanganira nubwo yabonye ko bidashobotse agashaka undi mugabo. Kuko yibwiraga ko byibuze Eva yapfuye cyangwa se afite kubona we yarishakiye undi mugore. Gusa nubwo byamugendekeye gutyo, ntabwo yaburaga gukomeza mutekereza mu buzima bwe. Gusa Eva yaje kugaruka ubundi arongera asubirana n'umugore we. James nawe yari yarakunze Angela biza kurangira amubabariye kuko n'ubundi yanze kumwangiriza urukundo. Kuko James nubwo yakundaga umugore yaharaniye ko byibuze uwo yakunze yazabaho yishimye abana n'uwo akunda. Mwakoze cyane kubana nanjye. Yerura Saf Obi. Kora like, share na comment nimba bikunze kugira tujye dukomeza kubana umunsi ku wundi.